twakoze ni byiza tutakoze hari amahirwe zarimwe gusa ntazongere kubaho ukundi niba hari umukunda bimubwire none niba hari uwakubabaje ubabarire none kuko ejo hahora ejo kuko ejo
Urifuza ibikoresho byiza cyane by'ikoranabuhanga kandi byuje ubuziranenge, gana Active Technology Company Limited cyangwa se ATC, dore ko hano bagufitiye imashini z'ubwoko bwose, desktop na laptop, Cisco switch ndetse na Cisco routers z'ubwoko bwose, amaseriveri, amaprinter, amaprojecteri, network cables, wireless adapter, amayekuteri meza cyane, RAM za mashine zose n'ibindi byinshi bitandukanye. Muri ATC kandi banagusanira ibikoresho byose byawe byangiritse maze bikongera bikaba bishya. Akarusho noneho uguze byinshi bayimugereza aho bijyanye na installation igakorwa ku buntu. Active Technology Company Limited baherereye mu mujyi rwagati ku muhanda w'amabuye uri imbere y'inkuru nziza munsi ya La Poche Hotel.